Muraho neza nshuti zacu, ubu tugiye kubagezaho ibidasanzwe byabaye nyuma ya seni ya kamera za filime Triple R y'Abahinde, imwe mu yakunzwe cyane ku isi. Nkaba nifuje kubagezaho ibyabereye nyuma ya kamera. Njye tugiye kubana nyita Flash, iyi ni ya televiziyo y'Abanyarwanda Flash Top TV. Ibyaranze filime Triple R yasohowe na S.S. Rajamouli, umugabo wasanzwe azwiho gukora filime nini nka Bahubali. Kugira ngo iyi filime ibe nziza bakoze imyaka irenga 3 bayitegura. Ibikorwa by'akarusho behind the scene y'aho barwaniraga mu mazi n'amashusho y'inkongi, sene zose z'ubutaka bwaka umuriro, za explosion ndetse n'amazi byari bigoye cyane. Hari aho bakoresheje special effect, ariko byinshi byakozwe mu buryo bwa nyabwo kugira ngo bigaragarire amaso neza. Abakinnyi nyamukuru bayikinnyemo ni Natir Jari na Ramu Charan. Bakoze imyitozo y'imbaraga n'imikino ngororamubiri kugira ngo babashe gukina nta dabo. Byatumye ibikorwa byo kurwana no guhagarara ku nyamaswa bigaragara nk'ukuri. Sene y'inyamaswa, sene Ramu Charan yohereza inyamaswa nyinshi zirimo intare, inzovu n'ingwe yahimbwe hifashishijwe VFX, ariko abakinnyi bari kuri set mu buryo butangaje, uburyo bakoresheje igitambaro cy'icyatsi kibisi cyo tuzi nka green screen n'ikoranabuhanga rya CGI. Ibi ngibi byatangaje abantu benshi cyane. Filime rero filime Triple R yakoresheje abakozi barenga 3,000 mu gutunganywa n'ibintu byose. Aba nibo bantu babashije kuyikoramo. Kamera zigezweho, drone zifata amashusho zatumye buri gace kaboneka neza katagiye inyuma ya kamera. Triple R ntabwo yari filime isanzwe, yahesheje igihugu cy'Ubuhinde igihembo cya Oscar mu ndirimbo Natu Natu. Byatumye abantu bose ku isi bayivuga nk'ihame rishya rya sinema y'Abahinde. Ngibyo bikomeye byabaye inyuma ya kamera za filime Triple R. Niba mwishimiye iki kiganiro mukanda like na subscribe kandi musangize n'inshuti. Byose nemerewe kubibagezaho. Nari nagira ngo mbabwire kuri behind the scene ya Triple R. Benshi bamwe bagiye bibaza ngo izi filime zikinwa gute. Nuko bikorwa rero ni tekinoloji ihambaye, imbaraga zidasanzwe n'ibindi byinshi cyane. Ngiye wumvaga na Flash, ini Flash Top TV. Duhure mu yindi video.